mufite igihe cyo kubaho. Ushobora kuba ufite imyaka 25 uyu munsi ugatangira guhangayika, kandi ufite indi myaka 50 cyangwa 60 imbere yawe yo kugera kuri byinshi utaragera. Biseze hari ibintu ubona wageze wagiye agatange kugira ngo ugire ishari cyangwa wihebe. Tuvuga uti nanjye mu myaka isigaranye imbere reka no kwipfusha ubusa, ahubwo nzagere ku byiza nanjye ngomba kugeraho. Si byose ntimufite igihe kugipfusha ubusa biremewe. Tugomba kugira inzozi zo kugera ku byiza, inzozi zo kuba batagatifu, inzozi zo kugira akamaro kiliziya, inzozi zo kugira igihugu akamaro, inzozi zo kugira imiryango yacu. Birashoboka ko umuryango wawe harimo umukene, ugomba kugira inzozi zo gucunga umukene. Birashoboka ko umuryango wawe barakuza bakajya mu mihango ya gipagani, ugomba kugira inzozi zo gutandukana n'imihango ya gipagani ukaba umukirisitu. Kugira inzozi kandi nziza, dufite imbaraga z'ubwenge, imbaraga z'umubiri, imbaraga z'amarangamutima, ntidukwiye kuzipfusha ubusa. Tuzikoresha iki? Ibibi. Ingingo ya kabiri, twirinde ibyobo. Abajene benshi barishora mu biyobyabwenge, barishora mu businzi, barasharaza mu madini, ngo hari n'abajya kubabuza. Ugasanga umuntu agenda n'akantu k'agacupa ukagira ngo yenda akunda kunywa amazi, hano kugira ngo wisiga amazi muri ako gacupa wazana umugabo wo mu mazi yisize. Mbona abantu, mbona abapfumu bakomeye ngo bayamuhaye, umukobwa wese cyangwa umusore wese uzamubona azamukunda, ntabwo azamukunda. Uteze umuntu ujya kuraguza ngo aba ariwe yica inzozi, aba ariwe yivangira. Ibindi byoni na none biriho ni ubupagani n'ubuhakanyi. Hanyuma kandi cyoni ikindi nari nibagiwe, cyoni navuze cyugarisha urubyiruko ni iki? Ubuki uvuge ko bisa biragabyo ubuki usanga hari umuntu wigeze kutubwira ngo iyo umuntu arimo asambana aba arimo agana ku rupfu, kubera ko gusambana harimo inshinga gusamba, kandi bavuga ko umuntu asamba iyo bimeze bite arimo apfa. Noneho bagashyiraho ingereka y'irana, ni ukuvuga ngo abantu babiri bafatanya gusamba baba barimo bagira bate? Ibyo rero nacyo ni icyoni. Ugasanga umwana yiyica inzozi kubera gusambana, acikishije amashuri, aretse kuririmba muri korali, atangiye kugenda abantu bamujyanira inzara. Kubera iki? Kandi ibyo bikajyana n'ikindi cyacu kwica, gukuramo inda. Urumva rero gushyira ubuzima bwawe mu kaga, utwiteza ibikomere, kubabaza umuryango kubera ibyishimo by'amasegonda. Sinzi irimo umuntu yanabwita ibyishimo, ariko ubuzima bwawe n'inzozi zawe ukabishyizeho akadomo. Turabe maso, turabe maso. Icya gatatu ari nacyo nsorezaho, ni zimwe muri gahunda n'icyubahiro Musenyeri yazivuze, yenda biraza no kurwarukaho. Tubashishikariza kwitabira no guha imbaraga. Turabashishikariza no gukomeza gushyiramo imbaraga amatsinda yo gusoma Bibiliya, mukayitabira. Urubyiruko rudasoma Bibiliya, ibaze kunanirwa gusoma Bibiliya, asanga ntasoma Bibiliya vuba. Se buriya badasoma Bibiliya bakora iki? Basoma agacupa, basoma icupa, cyangwa bakagira gute, bagasoma wongeyeho ntabwo ari sawa, ntabwo ari sawa. Jeune usobanutse kimwe mu bimuranga asoma Bibiliya. Byo gusomana no gusoma icupa ntabwo ari ibisirimu cyane. Kristo Yesu akuzwe. Iyo gahunda nayo turayibashishikariza. Hanyuma indi gahunda Episkopi yayigarutseho n'urugendo rw'Iyobokamana. Mubyeyi Bikira Mariya afitanye ibanga rikomeye n'urubyiruko, ntabwo nirwa mbitsindaho, ariko mwese murabizi ko amabonekerwa hafi yose yabaye Bikira Mariya yabonekeye abajene. Ikibeho yabonekeye abajene. Bene ikintu gitangaje, abakecuru baturusha kujya Ikibeho, kandi yarabonekeye abajene bigaga muri segonderi. Biseze kumva tutatwarangaye. Ifatima bari abajene, Ibani abajene, Irurute yari umujene, n'ahandi n'ahandi. Urumva ari ibanga rikomeye riri hagati ya Bikira Mariya n'abajene. Iyo tugiye no mu rugendo rw'Iyobokamana nk'ubu, hari ubwo buteganyijwe uyu mwaka, ariko none umwaka utabajene twese wo mu Rwanda tuzahurirayo.
tujye gusura umubyeyi atugire inama tuganirize, si byo se? Ikindi rero ni ukubyaza amahirwe uyu mwaka w'impuhwe turimo, yenda bazabibatangariza mu minsi iri imbere ko muzajya muca mu muryango w'impuhwe, ariko ibyo bisaba guhabwa penitensiya. Hari abajene benshi badahabwa, abo muzakiza ibyaha bazabikizwa. Imana yabibwiraga intumwa ndetse n'abasimbura bazo, yahaye ubwo butumwa abepiskopi n'abasaserdoti babafasha. Muri Kigali rero nigeze kubabaza ngo niba nimugumana ibyo byaha, muzakuramo akamodoka, muzakuramo igare, muzakuramo inkwano, muzabikoresha iki? Ingaruka z'icyaha ni iki? Urupfu. Abo mutazakiza ibyaha, abo muzabikiza